Gatinze duke neze neze.
ko mbona uhagaze hano abo poto cyangwa indabo umeze bite nje mfata akayaga imbaga nameze neza inyo kwigafata Ndi kumwe n'umwana w'izina ry'ikigo cy'ishuri.
Ameze neza ntacyo bayabonye nakazi. Frida usi umwana mwiza ngakugira ko kwakira neza. Uri mwiza pe ntabira gasuzugo. Urumva koko icyo arashaka ni iki? Nta kibazo gifite umusanzu twaramuhaye twamucije ngo turamubona nk'umuryango. Tumubwira ko agomba kureka ibyo arimo. N'abamushuka kabiri akabari akabavamo. Niyo kugira ikibazo ameze neza nta kibazo pe. Bameze neza. Ndishimye ntabwo ngiye gusa pe nazindi kintu kuko ntahanye amakuru ari butumye ndyama agasinzira ibitotsi by'ukwezi kose ahari ndabisinzira isaha imwe nanjye ndishimye umubyeyi we se nanjye byanze njyewe nanjye byaranze si uyu muhungu nabwiye ko mukeneye koko baraza cyangwa yamenye icyo nshaka kumubwira kaba kambayeho sibunatungutse kuba nteye inda ariko nyirangiza kwiga nkibonye akazi nari nkwiye gufasha umuryango wanjye shiri ndabona uhageze icara nkubwira nyine nashaka kukubwira nashaka ko tuganira turi twenyine hano harimo abashyitsi impamvu ngukwe hari hantu nagira ngo nkubwire uko nshaka kuba ntwite ubuse naba ntenda aka kanya yego bibaho bite se ubuse hari undi nabonanye nawe uretse wowe ushatse kuvuga ngo utwite inda yanjye Nitsi ko nakubwiye ko hari undi uzi naba nararyamanye nawe cyangwa ntabwo wabikoze Ok, nta kibazo hakana nyine kutabikoze nimbi inda ari n'iyanjye igomba kuvamo